iyo wiyubashye ukubaha n'abandi n'abandi barakubaha. Iyo wiyandaritse uba wiyimye agaciro, nta wundi ukaguha. Bya bindi batugemurira bakaduha imfashanyo bakadutera inkunga, ntawe ugutera inkunga y'agaciro. Ntawe ugutera inkunga y'agaciro ubaho, ntibibaho. Buri wese arakiha. We Rwandans, if I may speak for many of them, we are determined. We know our problems. We want to own up to those problems. Even through hardships, we will resolve them. We will try and keep trying and work hard. For not doing so, the alternative is many times worse for you and for the kind of life we want to live.